Yes, reka nanone vataka kanya ba shimile chane kane ba ikazi nshuti za chuni yizile kumerewe ni za hobo herere hili ya nino kisi mwiri rusanya ni Breaking News na makuru aba agenzo yo updates zo sezi wazirimo kujenda ziso kumulota kuhundi tuwa tuitewe kuzi kuje za ho akakanya tuvuga na inguru ya kababaro chane mujugu churuganda ngiji ilasote inguru ya manuka karautaka ibaye mujugu churuganda ibele yehe itanye bangahe nibyenge kukubwira ariko kandi nakubwira mu yandi makuru ari kuvugwa ndakubwira yuko abakorera mu gakiriro agakiriro ko mu karere ka Ngororero akarere ka Rusizi bari mu nyungu kare ka Rusizi bari mu nyungu bari kwishimira yuko imbogamizi zateraga ibihombo zavanyweho Uganda niburi muri Uganda urumunya Uganda ugiye kujya gukora imahanga leta sinya amasezerano nimugere kabashatse kwica Albert kandi ho nabo bafashwe ni ibyabereye mu gihugu cyo Uganda ndakubwira byinshi muri aka kanya tujyane ku musozo nubwo mwize ko no murongo kandi amusa video ya munane bw'uburyo ari mu ijambo itwa sabone cyangwa subscribe mu ibara ry'umutuku cyangwa se umukara wijimye rikandeho hanyuma barakwereka nakazugiro kanyeganyeze tujye tubana nawe utavunitse ngo hayikaze rero nihuse namakuru yacu muri aka kanya saa tatu za mu gitondo byari byamenyekanye kuko inkuru yanditswe isaha saa 2:20 ku itariki 12 z'ukwezi kwa kane imodoka yari paki ibigori yavaga hitwa Rukumberi mu karere ka Ngoma yerekeza mu karere ka Rwamagana yakoze impanuka abantu batatu bari bayirimo bose bahise bapfa iyi mpanuka yabaye ku munsi w'ejo itariki 11/2024 mu bantu batatu bayipfiriyemo harimo umwana w'umuhungu se nundi wari uyibereye kigingi umuvugizi wa polisi mu ntara y'Iburasirazuba SP Hamdan Twizeyimana yavuze ko iyi mpanuka ishobora kuba yaratewe n'umuvuduko yagize ati urebye ishobora kuba yaratewe n'umuvuduko aho yabereye na hantu hasa na hamanuka kandi hari iteme iryo teme barimo bari arikora urebye umushoferi asa nk'uwananiwe kuringaniza umuvuduko bitewe n'uko yamanutse haruguru n'ukuntu yari apakiye aho guca ku iteme aho gaca ku ruhande igwamo hasi inyine imodoka yaguye mu iteme ndani yakomeje asaba twari ibinyabiziga kubahiriza amategeko y'umuhanda no gusuma uzanenge kw'ibinyabiziga mbere yo kutangira urugendo ndetse no kwirinda umuvuduko n'impanuka rero yabaye mu buryo butunguranye cyane kandi budasanzwe impanuka aho imodoka yagiye ikarenga iteme ubundi kagwamo n'amapine areba hejuru neza neza abantu bari bayirimo bose nta warukotse yaguye mu iteme indani hasa n'ahari harimo amazi ndetse imodoka irika cyane ku buryo polisi yahageze bahibye abantu basanga barangije kuva mu mwuka abantu bari bashungiye bahuruye bose baza kuri ibyabaye kuri uyu muhanda nyine ariko basanga ntacyo kuramira gihari wari n'umunsi wiriwe mu imvura nk'uko bigaragara imvura yiriwe kire kitameze neza byasabaga kugenda harimo feri ndetse no kugenda kukariro gakeya cyane bitewe n'uko ikire kitasaga neza rero uyu wari utwaye imodoka bishoboka ngo yaba aragendeye ku muvuduko rwego rwo hejuru maze akarenga umuhanda akagwa mu iteme ari naho baje gupfa bose bari bari muri iyo modoka kigingi umwana ndetse na shoferi baguye muri impanuka twihanganisha imiryango yabo mwihangane ku isi niko biba bimeze hari igihe umuntu yisanga yishimye uyu munsi ejo bikarangira babaye ariko igihe kiragera n'ubundi umutima ukongera ugakomera nubwo bitagarura uwagiye ariko ntakundi nyine twabigenza aba baje bakorera mu gakiriro ka Rusizi bishimiye ku muhanda ujya aho bakorera wongeye kuba nyabagendwa ndetse bigiye kubarinda igihombo batezwaga no kuba imodoka zitwara imbaho zitari zikigibageraho bagendaga bazikoreye ku mitwe ibi babitangaje kwa 11/2024 ubwo inzego z'umutekano abakozi n'abakorera mu gakiriro ka Rusizi bari bazindukiye mu gikorwa cy'umuganda udasanzwe wo gusana umuhanda uva ku mapave ugera aho agakiriro kawo kubatse umuhanda wahoze yari nyabagendwa ariko uza kwangizwa n'amazi y'imvura yavaga ku nzu z'agakiriro ibyatumaga imodoka zipaka imbaho cyangwa izikenera gupakira ibikoresho bikoreshwa bikorerwa muri ako gakiriro zitabasha kugerayo ubuyobozi bw'akarere ka Rusizi n'inzego bafatanya kuyobora bari yegeranyije bashaka ubushobozi n'ibikoresho byo gutsindagira uyu muhanda no gusanza mitaka rya hatarite ryasanjijwe Uwizeyimana Tade umaze imyaka itandatu
abarizwa mu gakiriro ka Rusizi yavuze ko uyu muhanda wari warangiritse byabahumbyaga amafaranga menshi ati byasabaga ko dushaka abakarani bikorera imbaho ku mutwe urubaho rumwe barutweraga amafaranga 50 kubye n'imbaho 400 urumva ko ayo mafaranga ari menshi byampumbyaga atari munsi 2020 buri kwezi Abururabo Evugene yashimye abagize inzego z'umutekano bafashije gutsindagira uyu muhanda avuga ko bizatuma badakomeza guhura n'ibihombo bitezwa batezwaga no ku muhanda utameze neza kuri ubu barimo kwishima ku buryo bukomeye umuyobozi w'akarere ka Rusizi Dr. Niseti Kibiriga yavuze ko nyuma yo kubona ko uyu muhanda ujya mu gakiriro ka Rusizi utakiri nyabagendwa bicaranye n'inzego z'abikorera n'iz'umutekano biba ngombwa ko bifataniriza hamwe bagafata umwanzuro abikorera bazanye imodoka akari kazana la terrete inzego z'umutekano zizana abakozi uyu munsi ati twahuye kugira ngo dukore uyu muhanda ungana na ugana mu gakiriro agakiriro ka Rusizi kubatswe mu myaka irenga 10 ishize ubugakorerwamo ababaji barenga 170 barimo abasore n'inkumi bagera kuri 40 bari kuhakorera muri iyi minsi nyine ariko bari banyine bafite ikibazo cyo kuba nta modoka yagombaga kuba yahagera ngo bafatire ibikoresho zibazanire ibikoresho byo gukoreramo gushakoreshamo ibikorwa remezo cyangwa se ndavuga ibikoresho byo mu ngo byo mu ma office n'ahandi ba ibyo bakora nyine ntabwo byari byoroshye ko babikora mu buryo bahendukiye. Leta Uganda yatangiye gusinyira amasezerano y'ubufatanye yo kohereza abaturage b'iki gihugu kujya gukorera akazi mu bindi bihugu birimo Oman, Somalia, Liban, Turkiya, Ubwongereza, Canada ku ikubitira ikaba yamaze gusinya ayohereza abashaka kujya muri Qatar. Ikinyamakuru Daily Monitor cyandikira muri Uganda kuwa 11/24 cyatangaje ko ibyo bizakorwa binyujije muri Minisiteri y'Uburinganire, umurimo n'iterambere muri gahunda yo kwagura isoko ry'abakozi iki gihugu cyohereza gukorera mu mahanga. Umuyobozi ushinzwe by'imyitwarire y'akazi muri iyo minisiteri Lawrence Egulu yatangaje ko kikubitira Minisiteri y'Uburinganire muri Uganda Betty Amongi mu cyumweru gishize yasinye amasezerano na Qatar mu koroshya uburyo bwo guhanahana bimukira bajya muri ibyo bihugu ku mpamvu z'akazi. Ati bari gushaka abakozi bafite ubumenyi buhambaye kuruta bariya abakozi bo mu rugo baba bafite ubumenyi buke cyangwa nta nubwo bafite. Turi gushaka abatwara ibinyabiziga, abakora mu rwego rw'umutekano, abarimu, abaplombier n'abahanga mu gukora ibishushanyo mbonera ari architecte zero mu rwego rw'akazi. Ni intangiriro yo kureba muri ba bantu basanzwe bakora muri Uganda kubera ko Uganda ategeje gucy'abakozi bo mu rugo gusa. Mibare ya Minisiteri y'Uburinganire, umurimo n'iterambere muri Uganda igaragaza ko abakozi 339,552 barimo 2,025,363 b'igitsina gore na 43,559 b'igitsina gabo bimukiye mu bihugu 11 ku bw'impamvu z'akazi. Guhera 2016 kugeza 2023 ibyo bihugu ni Iraq, Qatar, Afghanistan, Arabia Saudite, Somalia, Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu, Bahrain, Jordania, Pologne, Romania ndetse na Kuwait. Muri ibyo bihugu Arabia Saudite niyo yatwaye abakozi benshi biganjemo abajya gukora akazi ko mu rugo, nubwo Somalia iri mu bihugu bidafite umutekano uhagije abakozi 3,654 bo muri Uganda bayimukiyemo muri icyo gihe benshi muri bo bahabwa akazi mu rwego rw'umutekano. Minisiteri y'Uburinganire umurimo n'iterambere muri Uganda igaragaza ko icyizere ku bakozi bo muri Uganda bashobora kuzajya gukora mu bihugu by'Ubwongereza, Canada, Budage, Pologne na Turkiya kandi ko bashobora kuzahabwa akazi ukabahemba umushahara utubutse bakanakoreshwa mu buryo bwiza. Abajijwe ku nkuru zagiye zivugwa mu bihe bitandukanye ko hari abanyaganda bagiye bajya gukorera mu bimwe muri ibyo bihugu bagafatwa nabi abandi bakicwa, Lawrence Gudu yavuze ko ibyo byagabanutse ndetse Uganda ikaba yaranashyizeho uburyo bw'ikoranabuhanga bwifashishwa mu kugenzura imibereho y'abanyaganda bajya gukorera mu mahanga. Muri 2023 Minisiteri y'Uburinganire muri Uganda yakiriye ibibazo by'abakozi 838 baba mu mahanga kubera impamvu z'akazi birimo iby'uko bafatwa nabi. 86 muri byo byarakemuwe mu gihe ibindi 32 bitarakemura bitarakurikiranwa ngo bikemurwe. Isiri kandi igaragaza ko abanyaganda 41 biciwe mu mahanga 2023. Icyo Uganda irateganya gushyiraho application ishyirwa muri telefone yitezweho kuzafasha
abaturage bo muri icyo gihugu bakora mu mahanga kuba batangaho ibibazo bahura nabyo mu kazi bikaba byakurikiranwa mu buryo bworoshye. Iki kizatuma abanya Uganda bisanzura kuri iri mahanga ni kimwe mu bihugu bya Afurika byita ku baturage babyo kugira ngo bajye gushaka akazi doki wabo akazi kaba hafi ya ntako hanyuma bakajya kugashakira ibwo tamazimbi. Nyuma y'igihugu cy'u Rwanda ishakira abaturage bacyo akazi mu imbere mu gihugu Uganda yo yasemo kubashakira akazi ibwo tamasimbi. Hanyuma rero tukiraho muri Uganda, Abel Kandiho yari yishwe byari birangiye. General Kale Kayihura wari ntagari Abel Kandiho ngo ni Kayihura wahoze ari umuyobozi mukuru wa polisi ya Uganda yasimbutse urupfu nyuma yo gucurirwa umugambi wo kwicwa n'agatsiko gakomeye k'abayisilamu bo muri Uganda. Byatangajwe n'ubushinjacyaha bwa Uganda bwari bukurikiranye abantu bane bashinjwaga ibyaha byo gushaka kugambanira General Kayihura ndetse no kugerageza kumwivugana. Ubushinjacyaha bya Uganda bivuga ko ubwo bariho bwari abagabo bagabaga bakorwaga iperereza bemeye ko bibaga imbunda zo kwibisha no kwica abarogoyaga abayisilamu bo mu itsinda rya Tablik ndetse n'ababangamiraga ubutumwa bwabo burimo wari umuyobozi mukuru wa polisi General Kale Kayihura, Kapiteni Okomu wari umuyobozi wa polisi muri Namalingo n'umuyobozi wa karere. Agatsiko kapanze kwivugana Kayihura nyuma yuko polisi yari imaze igihiga bukware abakekwa gukorana n'umutwe witera bwa ADF washinzwe gukora uruhare mu rupfu rw'umunyamategeko John Joan Kagezi wari umushinjacyaha mu rukiko rwa Kampala. John Kibuka, John Masajaje, Nathan Kiseka na Nasuru Abdullahi bari barahunze ubwo Kagezi yarasirwaga ahitwa Kiwatule i Kampala kuri 3/15 mu mwaka ushize. Rero nibwo batawe muri yombi mbere yo gufungwa muri gereza ya Rusira. Aba bari bakurikiranyweho nanone ibyaha by'ubwicanyi bwagiye gukorerwa mu turere twa Namayingo, Bugiri ndetse na Mayuge 2015 ibyanahatiriye Perezida Yoweri Museveni kudusura. Icyo gihe mu bishwe harimo Kwale Tito wari umunyamanga ushinzwe kumenyekanisha ishyaka NRM riri ku butegetsi na Sheikh Dr. Lukadeli Muwaya wari umuyobozi w'abayisilamu b'abashia nawe akanaba umunyamuryango wa NRM. Ubushinjacyaha bwa Uganda mu ijoro ryakeye bwatangaje ko abashinjwa buriya bwicanyi bwo muri Namayingo aribo bacuze ubwambe gushaka kwivugana Kayihura nyuma yo kwemerera ko ibyaha baregwaga bahise bakatirwa igifungo cy'imyaka 8 bari mu gihome bitewe n'uko umugambi bafite n'umugambi mubisha ubwicanyi ubwo ibyo bagomba kubiryoza. Reka nsubikira ndagushimiye cyane wakoze ubwe neza bari kurundisha nacu.